apungubu ejo shobora kuzabona nakoze rege ejo mundi shobora kuzabona nakoze hip hop washyiramo agakanzu kongera karimba akira oya niyo ntagashyiramo n'ubu naririmba nase ni kanzu iririmba cyangwa n'umunwa shengyungira yuko ndi gisabo ubuganiza mu munezero wawe nta n'umupadiri nzi ufite inyinya aye naga ari nyanya n'iryinyo ryakutse nema yitwa Meriane Unesh Unesh Meria bitese byiza umukobwa umuhanzi kazi ufite ijwi ryiza uraza kubyumva mu kanya tugiye kuganira tubwiye kwinjira mu muziki ijwi rya hano yari kuye yinjiye mu muziki gute Meria Nikamera yamenye ko ufite ijwi ryiza ryari. Ntabyo ndamenye. Ubyo uramenye? Cyakoze ubwo wimbwiye ndabimenye tu. Aho nagiye mbona uririmba, ugiye utangira uririmba indirimbo, ukoreye amakava ndetse n'izindi nyinshi cyane. Kugeza ubu ngubu rero nongeye kubona uhindura style yo kuririmba. Uburyo waririmbagamo nabonye bwarahindutse. Kuki wahinduye uburyo waririmba, urusanzwe uririmbamo? Ntabwo bwahindutse. Ntabwo bwahindutse ahubwo ari n'abantu bakumenya like ushobora gusohoka ahantu hariya ugasohoka uri muririmba indirimbo ya gakondo ukubonye uwo munsi akagira ngo ni gakondo yonyine ukora ariko mu by'ukuri ufite ibindi bihangano ukora wenda ari uko igihe kitaragira ngo abantu bose ubibabwire cyangwa ari uko uwo muntu stage mwahuriyeho ari cyo kintu wari uri gukora so rero ntabwo nahinduye ahubwo nkora injyana zitandukanye uko Imana igihe nicoboza senario ntabwo rero ari gakondo yonyine na mbere yuko nkora gakondo nakoraga gospel gospel gakondo afrofusion trap ubu ngubu ejo ushobora kuzabona nakoze rege ejo bundi ushobora kuzabona nakoze hip hop biterwa ya Meriya abantu tugira menshi cyangwa se abantu bagira menshi nagiye mbibona kuri comments abantu bagiye batanga urebye muri rusange cyangwa se nge ntabihishe ntaciye ku ruhande abantu ntago bishimiye ko wataye indirimbo za gospel ndetse n'izindi wari usanzwe ushimishamo abantu ukajya kuririmba arya kuririmbiye njyana ubu ngubu iyo uvuze ngo uri kuririmbiye njyana ubu ngubu ushatse kumbwira ko ariyo nabayemo stack ariyo ngiye gukora for life kandi abantu ntago bavuga ngo nataye gakondo cyangwa ngo nataye gospel kuko byose ndacyabikora kandi nta nubwo nteze kubireka ahubwo umwana nakura tujye tumenya ko agera kuri step yo kugenda agahagarara akiruka ntago ngiye nkomeza kuguma ntazi kugenda kandi ndimo gukura ilifoke ugerageza ibintu byose hanyuma icyo ubona kimacinga kuruta ibindi akaba ari cyo ukora kuruta ibindi ariko ntabwo nataye gakondo niwe washyiramo agakanzu kongera karimba akira oya niyo ntagashyiramo n'ubu naririmba nase ni kanzu iririmba cyangwa n'umunwa aminguza muri amashimwe akira mwami nguvugirije impundu akira uzahora ku ngoma uganje ku ntebe y'ubwami amajwi yose agupfukamire uzahora ku ngoma yego biranze ko yantambaye ikanzu ndabona byemeye rero ni imyumvire abantu tugira ngo ntabwo gukorera imana ari ukwambara ikanzu ntanubwo kuririmbira imana ari ukwambara ikanzu ahubwo amavi yose n'indimi zose bizamupfukamira ariko atari itegeko ko byambara ikanzu ubwo ni imyumvire y'abantu niyo itarahinduka ndabakomeje ariko nawe komantiyeri zivuga ibyo ngibyo urazibona zikuvuga ngo ntabwo ari kuva aha ntabwo ari kuva gutya na gutya ujye uzibona mbese ni gute umwana w'umuntu ambwira ngo ntabwo nari kuva kandi imana yaremeye ko mpava ntabwo ari kuvuga ngo erega ariko se niki bavuga iyo bavuga ngo umuntu yavuye aha mu mahanga yose abubaha imana bagakora ibyo gukiranuka imana irabemera ititayeho ngo wambaye ijipo igeze ku maguru wambaye ikabutura wambaye ipantaro anyway nta n'umucamanza imana yashyize hariya ngo ajye atubwira uko twitwara imbere yayo ahubwo twebwe uko dusoma bayibona uko ituyobora nuko
tuyubahiriza bitewe n'amadini twusengeramo cyangwa n'imyumvire yacu n'imyigishirize y'abantu dukurikira nibyo bituyobora. So rero njyewe yego koma ashobora gusanga ari abapasiteri benshi cyane ngenda ushego mana bishobora gusenga. Miriane unesha aracyari umukozi w'Imana mw'abantu mubyumve rwose. Mbere yuko nkomeza nshaka ko ndirimbira ku ndirimbo ya Cecile cyangwa ni Kamaliza. Wegeze gukorera cover yitwa Lolette. Tureza twakomeza iyo ngiyo niyo nshaka. Okay. Lolette ni ya Kamaliza. Ndirimbo y'ubukwe. Urenda kurongora se? Ntabwo mubwo nabikubazaga ko naguha jaride ngiye nkwemereye jaride. Uno mwaka nushi urongo. Wowe se kutivuga ntabwo n'umusereka. Uyu mwaka n'urongo rw'uzaze nguhe jaride ku buntu. Uyu mwaka wa yari mwaka. Uyu mwaka nta gahunda afite yo kurongorwa. Rero nta ntwerano Samata nyamatera gahinda na manyaga adutwaye uwingenzi wakobwa aduteye agahinda mbe mutoni wa cumbe mico myiza sibira rimwe mbe mutoni wa cumbe mico myiza sibira rimwe ye mumburize ye ni mumburize babyeyi ye ni mumburize wakobwa karumunaka we n'abasaza bawe ubasigiye mbe mbe nyokukubyara Lolette aziyambaza mbe mbe nk'abatoba we watetesheje bo bazize iki mberiya nshuti yanjye Lolette nzamubwira iki nawaza nyina titanti narihe azamubwira iki nawaza nyina titanti narihe azamubwira iki mbe nk'agashiki ke Lolette mbe ngw'azagahoza te Lolette windiriza abana mama wikwiririza abana shenye irakomeza ariko ndakeka ntayiririmba yose muri interview ya nabajwe no kuba nta mugore ngira. Twari dutangiye ikiganiro tunagikomeje ntakubwiye ko wambaye neza. Murakoze ni ukuri wambaye neza vurema sinzi umuntu uri kuguhitiramo imyenda muri ino minsi. Nihitiramo ubu nihitiyemo ariko hari igihe biba ngombwa ko bampitiramo ariko ubu nihitiyemo. Yego. Guhitiramo byagenze bite? Ayo ndi muri shooting. Yego. Uri muri shooting. Miriane rero tubona nk'umuhanzi ubundi indoto za Miriane ni izi ngizi arimo cyangwa afite izindi ndoto yisanga ari mu muziki? Umuziki niba mfite ijana ku ijana nkunda kubibwira abantu mirongo inani n'ibindi bintu ni umuziki hanyuma ibindi bisaguka bikagabana umubiri amaraso y'intekerezo ya so rero bivuze ngo nda ahantu nifuje kuba ndi kuva kera kandi anyway ntabwo ndagira aho nifuje kuba ndi muri mu rwego rwa music ariko ni itangiriro kandi nizera ko rizagera kure kandi heza. So rero ndabikunda music ndayikunda cyane cyane ariko ntago ndi superstar ariko nta nubwo icyo ngamije ari ukuba superstar ahubwo icyo ngamije ni uko indoto zanjye mfitemo imbere muri njyewe nzishyira hanze bivuze ngo indirimbo ibihangano biri muri njyewe mbishyire hanze kabone niyo nta kwamamara n'ibikiza kabone niyo nta kwamamara but icyo gihangano kikaguma hariya nayo niyo nawe narapfuye
nkavuga ngo umwenda narawishyuye wahoraga umatiriza ngo ririmba ririmba nararirimbye ya ya Loriane ibwira abantu hano ibihangano byawe biba biri kugira ngo bajye babasha kubireba bashaka ibihangano byawe yabibona te yabibona ntaza kubikubaza dushoje akasagira umuntu urambirwa kureba ikiganiro bavuga ati nta biganiro bya Loriane cyangwa se nta ndirimbo ze Reba ashatse yanabivuga kandi binahari abaza abantu kuvuga kapo ariko nawe wendase abantu indirimbo zanje kuri YouTube bazibonaho banditse Loriane Unesha ubu ngubu hari indirimbo zimwe ziri kuri platform nka indirimbo meretse kora itwa people na nakoranye na syntax indirimbo itwa rankunda nitegura gusohora amashusho yayo vuba izo ziri kuri platform zose distro iTunes Spotify like you know ziyo kuri platforms sako n'izindi nditegura kuzishiraho zose yego so far bazibona kuri YouTube ubu ngubu no kuri izo platform yego yobwira banakore subscribe kuri YouTube ya Loriane Unesha Loriane ubundi winjira mu muziki wanyu bakumva ngo ugiye kuririmba cyangwa se ababyeyi buriya hari impanuro tugira tukura ku babyeyi cyangwa se aho wagiye muri rusange kuko turagenda nyine ntago tuba tuziritse ugenda uhura n'abantu bakakubwira gutya gutya na gutya mu rugi wanyu ujya mu muziki bo hari uko bararimbye gospel niho bari basanzwe bakuza babwira ngo ngiye gusoma izindi ndimbo zitari gospel bashobora kuba bari hari ubwo bigeze bikanga bavuga ati imyitwarire ya Loriane izahinduka wenda nabwo ariho bari banzi gusa ababyeyi banjye n'abantu bakunda umuziki kuko ngewe niga kurimba bwa mbere ni papa wabinyigishije akunda gucuranga gitari sente n'ibindi bintu byinshi so rero ntabwo bambonaga muri gospel gusa kuko na mbere yuko nsohora n'indirimbo n'izi ngizi narimbaga mu bukwe akenshi ndirimbira abageni gakondo najyaga n'interpreti indirimbo ziri mu cyongereza cyangwa mu gifaransa so bivuze rero ngo nago nahoze nkora gospel gusa ahubwo gospel nizo ndirimbo zanjye za mbere nanditse nzishyira kuri YouTube yego so abantu rero barizo babanza kumenyaho ariko si kuvuga ko arizo gusa naririmbaga so rero ababyeyi banjye yego koma nibo bafana banjye ba mbere yego niba atari ibanga hari umukobwa udukurikiye ubu ngubu ushobora gushaka kujya mu muziki akaba akeneye inama z'ababyeyi cyangwa se ari n'imfubyi ntabo yabona niba atari ibanga iwanyu ni iki kintu gikomeye bakubwiye bijyanye na music imyitwarire kuri sitamu hari ukuntu umuntu amenyekana agahita yizamura hari ijambo ryanditse ku rutugu rwanjye rivuga ngo may you win but stay humble like niyo watumbagira bingana gute ari kujya uca bugufi so rero ni ikintu nakwiye kubabyeyi barambwira igihe cyose uziyumva nk'aho hari ikintu gikomeye wagezeho ntuzigere ubifiringa ngo ugaragaze ko warenze abandi bantu kuko ntacyo burageraho hari ababa barakigezeho mbere yawe hari nabo bazakigeraho na nyuma yawe cyangwa no mu gihe ukigezeho rero jya uciringa uce bugufi icyo kintu cya mbere nabigiyeho ikindi ni ukutagendera mu kigare ngo niba ngo yakoze ibi ngo nawe ubikore ngo nuko ngo muri mu cyiciro kimwe cyangwa mu mukora ibintu bimwe muri music wenda niba umuntu akoze ikinanye ngikore mu kopiye barambwiye ngo bi uba wowe nyine uzamuke nkawe ukore ibyo ugomba gukora bapfa kuvuga neza bazaba bahari nawe kuvuga nawe bazaba bahari ariko don't give up yeah yeah sujyanje kuvuga neza na naba benshi na ngo ama conqueror yavuze Indonesia Runesh wow ni Unesh Loriane rero je wundi wagize gutya ukorana indirimbo na syntax uyita people eh yita people abantu ngo turavuga Ese sibye. Kuri kimwe se people. People nyine ni ijambo riri muri chorus. People you talk too much. Yeah. Urashaka nyiririmbe se. Uretse indirimbo people wasohoye ejo bundi indirimbo teganye gusohora vubaho irahari cyangwa ugiye kuturyamisha. Oya nago naje kubaryamisha. Iyo mba nabaje kubaryamisha nari kubareka mukagoma meza mukiryamira ariko ngiye gusohora indi video y'indirimbo yanjye itwara nkunda hari n'izindi ndirimbo ziri muri studio zo ntabwo nahita mvuga ngo zizasohoka ryari ko zikiri gukorwa ariko yego turi mu bikorwa wow harya iriya ndirimbo wasohoye iri kuri channel yawe mbere y'iriya people yitwa ngo ishyira arankunda ni mu cyongereza apana hari indi mukamudakama mukamudakama wow mukamudakama nari nayibagiwe ndirimbo yose wahaye ikintu cyakijya n'ikikuri iriya ndirimbo ni indirimbo y'ubukwe nahimbiye abageni cyangwa abantu bagiye kurushinga kuko nakundaga kuririmba indirimbo z'ubukwe mu
mean za gakondo mu bukwe ariko zitari zanje noneho ndavuga reka nandike nkuko ndi naririmbaga rolete cyangwa nkuko ubunyiririmbye ndabaka nandike nanje noneho yanje ya gakondo ariko yubukwe nje nyi mixinga n'izindi zisanzwe abantu basanzwe baza ariko ntabwo ari yo gusa nzasohora n'izindi za gakondo mubyukuri nuko nani nyibagiye ariko irandirimbe iyi ndimbo zatumye nkunda Miriane unesha ari pana kumukunda ariko nkundi bihangano bye eh ndirimbira kumukamo umukamo udakama udakama umukamo udakama wanyibiremwa nurukundo mbambaruga urwacu rwo rwambere urudasaza nkundiyo nikama sengusa ngukankamira ubudakamye inganzo mukundwa mwiza wowe nkunda rwinshi warankunze ntimbira kama umutima usendera umunezero ibinyamuneza biranyinjira mimbarwa n'ukuhora undirimba shenge umbwira yuko ndi igisabo ubuganiza mu munezero wawe umukamo udakama wanyiri ibiremwa n'urukundo mbambaruga urwacu rwo rwambereye urudasaza nkundiyo nikama sengusa ngukankamira ubudakamye inganzo wawawawa sha reka nshake rwose ndabona nawe nta igihe wamubeshyeye wamushatse nawe ntawe urabeshye ubeshya abantu Nese uri padiri ntabwo nsaza mu kigo cya padiri se abantu bose bakorana nawe padiri nta n'umupadiri nzu ufite inyinya nta mupadiri uzi ufite inyinya iyi ntago ari inyinya n'iryinyo ryakutse n'impanuka Miriane yewe hari abakunda umuziki muri rusange ariko hari n'abakunda ibihangano byawe ndetse n'abakunzi bawe n'abakunda umuziki nyarwanda muri rusange abo bose wabasaba iki abakunda umuziki nyarwanda muri rusange abakunda uburyo ndirimba n'abakunda abahanzi nyarwanda nabasaba kunshyigikira hanyuma bakajya kuri channel yanjye Miriane Unesha bagakora kuri subscribe bagasubscribinga kugira ngo bampe amahirwe n'imbaraga bituma nkomeza gukora ibindi bihangano bishashe bikabageraho byihuse yego bakabisangiza n'abandi bakamfollowinga kuri Instagram ni Miriane Unesha T yatanyine itari ikindi kintu ya so ya hanyuma kunena imbaraga kwanyu nibyo bituma nanjye ndushaho gukora cyane kandi Imana ibaho umugisha cyane yaragushimiye abashimiye namba bifuje iterambere mu muziki murakoze cyane